Hi, this is Precision TV nje ndi Desire. Nkuko muri kubibona turi kumwe n'umuntu araza kwivuga kugira namuvuga nabi cyana navuga ibitari byo ushobora gutangira kwibwira bakurikiye Precision TV. Nitwa Rweba. Rweba utuye he? Ntuye mu nkambi. Muri karitsiye ya kangahe? Karitsiye ya gatatu. Karitsiye ya gatatu. Okay, ni Rugweba atuye muri karitsiye ya gatatu. Twongere tubibutse ko Rugweba aka kazi kawe ko gutwara moto wagatangiye ryari? Nagatangiye 2010. 2010. Mbere yaho se wakoraga iki hariya mu nkambi? Nacuruzaga mitiyu na tuvugane. Mitiyu na tuvugane. Ubwo ni ukuvuga ngo mituyu ni uguhereza abantu amayiniti ku matelefone. Ku matelefone yawe. Hanyuma waje kugira kuri moto gute ukaba noneho ugeze ku rwego rushimishije. Nk'uko bisanzwe umuntu arakora kugira ngo atere imbere. Nacuruje mituyu ncuruza na tuvugane. Nyuma yaho nza gutera imbere mbona udufaranga. Naka na ka keredi ngura akamoto. Nta kibazo bigira. Hanyuma tubibutse ko hano turi mu karere ka Gicumbi. Hano si mu karere ka Gicumbi ra? Nuwe murenge? Murenge wa Byumba. Murenge wa Byumba. Uyu ni Rugweba rero ni impunzi bahara mu nkambi ariko aragira ati njyewe natangiye ncuruza mituyu ngezeho ntera imbere none ubu ngugeze gutwara moto. Gutwara moto. Ubona se hari inyungu bigufitiye cyangwa se hari aho byakuvanye bikakugeza? Ibyo ari byo byose umuntu akora akazi kugira ngo atere imbere. Gutwara moto rero nta na rimwe idashobora kuguteza imbere igihe cyose ukoze akazi ako ariko kose ukakagira umwuga kuri wowe. Nta gihe udashobora gutera imbere. Inteza imbere rero irantungagiye n'umugore n'abana bane. Ufite umugore n'abana bane? Mfite umugore n'abana bane. Bose batuye ari mu nkambi cyangwa mutuye hanze? Oya, dutuye mu nkambi twese. Okay, none se niki washishikariza abantu kwikorera cyangwa se kugira ibyo bikorera nk'impunzi urabizi biba bigoye wenda no kuvuga ngo ubone n'ayo mafaranga yo gutangiza mituyu byagenze gute cyangwa se n'izihe nzira waciyemo? Inzira naciyemo kugira ngo mbone ayo mafaranga yo gutangira gukora gucuruza mituyu na abavandimwe bangujije noneho nkora nishyura uko ibyo ari byose murabizi nk'impunzi nta ngwate wabona kugira ngo utange muri banki ubonekerede. Rero ni abavandimwe baba bafite nk'udufaranga bakaguriza abantu bagatangira bagakora. Iyi ni Precision Lifetime. Rero twari turi kumwe n'uyu mucuruzi cyangwa se uyu rwiyemezamirimo bakunze kwita nde? Rugweba. Rugweba, nta rindi zina ufite? Nitwa Kariwabo Jean. Kariwabo Jean. Hanyuma Rugweba, ndabizi ko ufite abavandimwe bagiye bajya hanze za Amerika n'ahandi n'i Burayi. Nta muntu n'umwe uzi wenda ushobora no kubwira uti ubite amakuru? Bari. Ngaho uvuga abantu usuze nk'abantu batatu cyangwa bane? Ndasuza. Hari umuvandimwe wanjye uriyo w'inshuti yanjye wo muri Amerika bita Munyankindi Benjamin. Hari n'uwitwa Kavundere Samuel Michigan. Abo bose muri kumwe baragiye bari muri Amerika? Baragiye. Uyu rero ni Rugweba, ni umu arikorera ariko ni impunzi ya hariya muri Gihembe. Yatubwiraga mu nshamake ko yatangiye ubucuruzi bwe aho yavuye n'aho ageze. Ni mu kiganiro Precision Lifetime Show, muri kumwe na Desire. Ni akagaruka kandi turabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Rugwe, tubwire noneho nta kindi kintu ushobora kongeraho cyangwa ushobora kuvuga ushobora no kubwira abantu bakurikiye Precision TV? Icyo nababwira mu by'ukuri abo bavandimwe nari ndi gusuhuza bari inshuti zanjye. Ndabasuhuza cyane, Imana izabahe umugisha. Ikindi kiyongereyeho rero, nkaba nishimiye cyane iyi televiziyo
yagize ikiza kugira ngo izagire n'ahandi hantu itugaragariza. Ikindi kiyongereyeho nari nkeneye kuvuga ibyo aribyo byose nk'ibijyanye n'aha muri Afurika, nubwo dukora ariko gutera imbere biba bigoye cyane, biba bigoye cyane. Rero tukaba twasaba Imana nidufasha natwe tukagira iriya ko tuzarushaho gutera imbere cyane, kuko turi muri gahunda yo kujyayo natwe. Wowe rero nirugweba ati ningera hahandi ho bizaba bimeze neza cyane, kandi arabyizeye ko bizakunda kandi ko bizashoboka. Urakoze cyane Rugweba, rero Imana iguhe umugisha.